It was at this moment he knew. He fucked up. Muze mwebwe mukomere cyane. Mukomere muze. Amakuru se sha mwana wa? Amakuru se muze, amakuru ni meza pe. Amakuru ni meza. Muraho. Sha turaho muze. Ko nduzi se ntakumenya uruhahera? Njyewe se? Kugira ngo sindi umuturanyi wawe. Umuturanyi wanjye amagana he? Dore naho inyuma y'urugo rwawe nyine aho ngaho. Hepfo aho ngaho? Hepfo aho ngaho. Ntabwo ari kure. Kwande se ubwo ra? Kugira ngo se kwa Nuza ari kwa Habimana. Habimana, umuti harya munsi wanjye. Aho ngaho. Kwa Habimana hariya. Waje se ryari uri umushyitsi rero njye ndabona uri mushyashya. Nyine njyewe nikundira abasaza. Nyine muze rero nkabona narinje gusuhuza nyine ndebe nuko muba mumeze. Sha nyine meze nabi pe. Meze nabi nyine urebye ubundi wanjye iki byaranyubeye. Umugore mfite reka data ni sinzi niba narashatse umugore niba narashatse iki ntabwo wajyana igihe mugore none umwana afite we ni ikigoryi cyaho ngaho. Ubu umuntu ashobora no kuza akamubwira ati zana sha zana ibintu byo mu nzu cyangwa se akamubwira ati jya undebere ibi n'ibi n'ibi urumva napfushije uruhagaze nyine. Umwana wawe ni ikigoryi? Ni ikigoryi kibi niba ntabwo wandangira umuti se njye mba mbona ari nko bajya baramuroza. Uretse muze tube turi kuri iyo topic, umwana ni ikigoryi. Ni ikigoryi. None se ku buryo umuntu yaza akamubwira ngo nzanire iki ngiki mu nzu akakizana akakitamuza. Uwo mwana sinzi niba abantu bose baba baziranye simbizi. Ubu ejo bundi baruka kuntwara igare. Igare? Yampaye. Kandi ahari? Ahari. Naguze irindi cyakoze riri mu nzu nyine. None se we ngo umugore wawe ubundi ko namubona? Umugore wanjye nyine nawe ubu wasanga ari no mu bubari. We yibera mu kabari. Akenshi na kenshi nyine yarananiye mbese muri make. Ataha ryari se? Ahora ni icyamwa mwana wanjye byihorera. Uzi agahinda ubu mfite? Utambwira ko kaza nijoro. Mfite agahinda nyine urebye. Aza nijoro se muze? Byihorera mwana wa. Ya aza nijoro se ubwo birenze. Bibuze. Nese ubundi buriya muri iyi nzu yawe eko bunjya numva ngo harimo inkuta ebyiri nibyo? Wabibwiwe n'iki se? Aka nyine ngewe ni amakuru mba niyumvira ahubwo sinzi niba ari byo. Inkuta ebyiri? Nega inzu ifite inkuta ebyiri ngo ibikomeye. Sinzi rero niba yawe. Gusa nyine inzu nayo irakomeye pe. Irakomeye. Nyine n'urukuta rumwe ariko irakomeye. None buriya nk'umuntu ashaka kuyitobora buriya. Kuyitobora? Wenda ari nk'iti yagiye kwinjizamo. Ngize ngo ni ibisambo yenda. Ibisambo se. Ibisambo se. Nta n'ibisambo tugira nyine. Njye rero muze nanabibonye ibyo bisambo. Njye nanavuze induru kandi ibyo bisambo tukabifata. Niwumva se. Ubundi nyine urebye inzu yanjye pe irakomeye ariko nyine kuyitobora ushaka gushiramo nk'iyo tiyo yenda ngiye nko gufata nk'umuriro. Ntabwo nyine byaba bigoye cyane hari ahabakomeye hari n'ahabahoroshye. Burasa ahoroshye nk'umuntu yahera nyine. Oya yenda ibyo ngibyo twabimenye tugiye kwitobora. Nyine jye buriya hari n'akaraka nari mfite muri iyi minsi. Njye nabonye amafaranga nakuguriza tukwigizamo umuriro. Njye nabonye ko nta n'umuriro narimo noneho. Umuriro? Umuriro. Ndawufite ahubwo ni uko utarebye neza buriya. Nkuzengurukije rwose umuriro ndawufite ahubwo nyine ndashaka kuzatobora nkashyiramo itiyo y'amazi. Aha tuzatobora herera ku karaka ngomba kukarasa. Tuzatobora he? Ruguru aho ngaho hari ahantu nyine horoshye. Iruhande rw'idirishya. Iruhande rw'idirishya hari ahantu horoshye umuntu yatoborera agashyiramo itiyo. Agashyiramo itiyo noneho ngiye nkishyira amazi mu nzu iwanjye. Noneho muri douche. Ndashaka gushyira amazi muri douche iwanjye. Noneho hariya ni kuri douche. Hariya nyine namanura itiyo iramagana hepfo gutya nkahita nyishyira muri douche. Nibyo. Ndabura rero muze. Ariko urebye nyine mwana wanjye rero rwose uje ngiye no kugenda ubu simpari. Wari ugiye kugenda se? Ngiye kugenda ngiye kujya ruguru iyo ngiyo nyaboneka. Muze. Nanjye ntago ntinda. Nari nyuze hano ngo ndebe nuko umeze. Yego uzagaruka usure mwana we. Uzagaruka usure rwose. Oya nzagaruka. Numvise rwose aha hepfo ndahazi ntacyo uzaze. Ni abaturanyi banjye. Ubundi se muze. Karame mwana we. Ko nuyi nahase. Nzagaruka. Oya uzagaruka usure rwose ni karibi wanjye. Nzaza. Uzaze. Kugira ngo se ni kera. Nzagaruka. Oya ndagutegereje. Hari igihe wasanga afite n'akantu k'agacuma nyine tukinyweraho. Umwana wa mutipe kuko atabanguka mani ngo warana inza nijoro nge naburaye burarera nge naburaye noneho nge nandiza mwiza amakiro mu kanya nyine tugende urabona amaso atavuyemo ma ubyihorera nimbe nawe yavuyemo ntabwo ntabwo ngaho imbere ngo cyangwa gahenengesha tuje twirukanka ururimi rwari rutaka gatonde wowe tumurinde tukarindira gato tumurindiriyeho gato n'ubundi buraraza byarimo ibazanye ya makuru mabi nawe ngo ati ngo ngarahabuze nizere ko yabonye ahantu mu bakiri umuntu ari bukore neza wakinwe nge nabuze uko ndakwimbeye kose ningira Imana ujye tubone zo kutumba mbere zo kutumva bana reka nkubwire ibintu by'amabogisi nanjye mfite ebyiri zonyine nanjye mfite ebyiri zonyine umbabarire banza wumve wakinwe niba gutya wenda nuko natakuramo ngo nkwere usanze nabona ushobora ngo se watungira arimo kwatuma njyewe umva mubwize ukuri mfite imwe nawe yatabutse ahantu ukuntu uzi nase nyine wowe nibe nawe ngiye iyo ufite ubungubu ngewe nashyizemo akaremo nk'iri gatoya gutya nyine akaremo urabona ko ufite kuzamura bisigaye reba kugira ngo ndagenda niga bogisa gusa bogisa ushaka ibyawe ugiye nari ariko niba narabaye wenda wasanga n'uwo muntu aba yatetse wenda nkigira nko mu nkono ndibutse nanone wakintu urukumva ndi bibindi bibodaboda noneho bibodaboda ahubwo ndi bibindi wakintu ubwo byo mu rugo nambabura tugira kandi ndabizi ubu niba ni mu bakire abaye ni mu bakene nakwiba inkwi abaye ari mu bakire nakwiba hariya gaze bazicana gute gaze bacomekamo inkwi niba atari amakara bagacana njye numvaga ko ari gaze nkagira ngo ni imyenda bashyiramo kubera ko imyenda iyo wayitwitse izamuka rwinshi biriya nabyo birashoboka ariko cyane cyane mbona bakoresha amakara cyangwa uriya mutipe katinzira aratinze kandi nabi wajya kumureba ese wamenye ko yagiye nagiye nicyo kibazo aho yagiye nicyo kibazo mwana we aratinze we ngende ngira sasitipa mugire wa muhungu ngi ndimo ndayuragata numva plaque y'igifu kuzamuka neza abura ugatanga izamuka ako no mundi nsenga yumva Imana ifashe senga siyobe ko sange bashize nk'akantu kakava ka hafi aho ndahita nka ntabyo uzi Imana we ntabyo uzi ndahita nkarasa wa mutipa abasaza kongeye twariye kwa kintu amani mube muretse mani mbanze muvuge ibintu ni mwebwe mwicare mbabwire ubwo izo story mbafitiye mwabene mujye hasi mani mujye hasi umva rero ukuntu ibintu bimeze urumva njyewe mba nabyujuje umusaza ari akora ahubwo mani we uri kuvuga ibyo java wakira ubu java muva n'ikibazo cy'udufege mufite abadufite umva rero ukuntu mapu zesa urumva inzu ye imeze gutya uretse mbereka turi buze guca inzu imeze gutya sibyo noneho hano hari idirishya iryo dirishya rero niryo turi buceho kuko yambwiye ngo niho horoshye wakura amakuru neza aba yanabimbwiye mbwiye afite abana bangahe bateye bate gute se bikubwiye zose cyangwa iki abana bo wigira ikibazo afite umwana umwe ariko nawe ni ikigoryi ahubwo se mba mubwiye niba ari ikigoryi waze tukicira mu rugo nabwo tukicira mu rugo cyane twagishukashuka umva nk'ubwiye afite akabazo ino dirishya uburiri ibumoso cyangwa ni iburyo se hano si hano ni mu majyaruguru umva se noneho nyine naho tugomba kuhamenya ariko uwo mwana nawe nidusanga ariwe uhari umusaza agiye kugenda agiye kujya rero reka Imana imira ko ibitangaza ndakeka yanagiye waronka wa kintu ahubwo se nta miriro mufite ngo tubanze twicagira ikaka imiriro se wa kintu nyine nta miriro ihari gusa nyine wenda nitusanga ayifite turayiba nayo ntabwo twayisiga ibintu byari murimo muravuga wa kintu umugore we uretse umugore we ni umuntu w'amanyinya zadanje gusa se yamwirukanye oya ubundi wabyuka mu gitondo ni umuntu abyuka mu nkoko za mbere akabanza akajya kwishakira urwagwasha nyumvire nawe zimwe ya ndi ngo bita nkumanura jipo wumva uriya muryango rwose uriya musaza ari noneho reka nkubwire nongeye kugira ngo ubimenye neza ubuse turi bagora nkwiza amafaranga angana reka tuvanga tugende bitamenya tujye twageze. Ntabwo wa mbese yo wowe reka mbanze mbarebere ko cya cyana gihari. Kiriya cyana ugenda ubanza ukivuga gake. Gute nyine? Mugende ndababwira man. Nese shabi bite mwana. Beti wowe mubwire. Salama salama salama. Nimubwite. Sawa. Papa warari. Cha papa yagiye sinzana yagiye. Yagiye. Twatambeshya koko. Waruje kumureba? Ni oya, nanjye kukwisurira ahubwo. Ngone tube tugana nese mwana. Ubundi aka kantu si keza ubundi. Shaka ni sawa gusa akaguza ngaho. Ahubwo wowe mbwira urama ngahe. Ngwino tubanze tubivugane ubundi. Tubivugane ni amafaranga. Aho udutebe se ni ngombwa. Udutebe ntabwo ari ngombwa. Nikeza ahubwo mwana kamera ubuntu nayo. Ubuke? Ubuntu. Reka abana b'abakire. Ubuntu? Hakure igicucu. Wowe reka nkwereke. Ukansubije hano nkwereke. Wowe urabona nyine mubwire. Umva se. Wowe tureke kubibura nawe siko mu rugo hari igare. Hari igare? Ndaza we kame. Ubundi uretse. Harya papa ntawe. Papa wanjye ntawe ari rwose. Uzi aho yagiye? Papa? Sha sinzi ariko aho yagiye n'ubundi nagagaruka vuba. Ndabizi yambwiye ko aza kugaruka nimugoroba. Noneho ugenda umurebe aho yagiye. Genda umurebe ubundi uhita uza nkagura. Nutinde urasanga nagiye. Oya ntago nkubeshya ariko urabona ngaragara nk'umubeshya. Usanga nga. Oya wowe ihutura hansa. Nuramuka umbeshya. Ntago nkubeshya. Kandi nugira undi muntu uzana nawe. Singira undi muntu nzana na. Mbwire papa wenyine. Uba ari we muzana. Ihayiruka. Umva se. Wibuke ntukinge. Ndahari wenda ari ukurebera ntari. Wowe se ugira ikibazo. No mu cyumba ntago wakinze. Nta namwe hakinze rwose. Ngaho none wowe hasigara. Wenda hasigara ntari. Ndema gusanga. Urahansanga. Urahansanga rwose. Cyagira. Jii sigiti dunia gasi kwa chwachi ya gasi tujana we must find kama ahubwo se man nakandika nakagahoro ntabwo nagasiga tugende man tugende umva mwambesire ibyo byose mufite mube mubishyize hasi. Mani ni akasi mani naona oya iyi gaze wishyize hasi hariya hari n'igare hari igare turi bunabitware. Urimo agesha? Nari ngiye kureba hari umuntu wari kunumye. Umuntu ameze ate? Sha nyine n'ubuntu agaragara nkaho ari umusaza. Mva agasuzuguro k'ibyana by'iki ngo sha. Suzugura so sha. Oya, nyine ariko hari umuntu wari ukunumye kandi aragushaka cyane. Nubwo nari nzi ahantu wari ugiye. Uwo muntu ameze ate? Uwo muntu? Nyine ni umuntu w'agasore nyine ubona ko k'igikara. K'igikara gafite n'utuntu tw'utwana. Ariko se man. Kari kumbaza ngo ukuntu ngo umuntu ngo yatobora inzu ngo ashyiramo ngo amatiyo. Usize ukinze se? Sha ntago nakinze yambwiye ngo musigire urugo. Kunyumva n'izina ry'Imana. Ndasanga ari cyabuze. Urambona? Hoshi tugende. Nyine w'intwara nabi. Vayo tugende. Ruke sha wacana. Niko tumara. Muje hano wavuga. Muje kuri cyano sha. Ayo ni amatiyo wambwiraga ngo waje gutera mu nzu yanjye. N'ayo matike. Reka nkubwize kuri twe. Buriya nuko wabwiye ngo wari urimo urihuta, ubundi twebwe iyo tugiye gushyira amatiyo mu nzu, tubanza tugakora isuku mu nzu, ibintu byose bifite imyanda tukabisohora, urabona ko n'iri gare urazidimanga mu biki? Uzi ko uzi ubwenge ntabibona kare. Yewe ukambwira ngo ahantu horoshye ni ahahe, ahakomeye ni ahahe, umwana wanjye nkakubwira uburyo cyari ikigoryi. Uzi ko burya ndi ikigoryi nanjye nk'umwana wanjye koko? Wambonyemo ubugoryi nk'umwana wanjye. Ubanje kunkorera amasuku mu nzu iwanjye. Amasuku rwose abakenewe. Aya ngaya aba ari amasuku. Sawa, reka nze mukore isuku mu mutwe nawe. Abantu bagomba gukora biriya bintu bagomba kuba bafite nabo isuku, sibyo? Reka nze mukore isuku mu mutwe sha. Reka mukore isuku mu mutwe. Mukore isuku.